tugushimira cyane wowe wakoze subscribe kuri YouTube channel yacu ya Tremontagne Rwanda ukabona ibiganiro byose tugushiriraho ako kanya uko tubishyizeho kubashaka kuyikora ushobora kumanuka hasi video kare abantu batukuri handitse subscribe ukakanda kuzagira abona ibiganiro byacu byose dushyizeho ako kanya bikoroheye cyane bimwanya kari wa mwanya twahaye ikiganiro mwenyura show kikaba ari ikiganiro kikugezeho video zitandukanye zasekeje abantu benshi zikavugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga mu cyumweru tuba tugezemo uyu munsi tukaba twaguteguriye video zigera ku 10 zavugishije abantu benshi zikanabasetsa cyane video ya mbere ngufitiye kuri uyu munsi rero akaba ari umusore witwa Ravaneri turamuzi cyane Ravaneri akaba yaragize ati nta kibazo ariko ese ubufite imyaka ingahe navutse 59 eh kuyibabere boze no kongora akahita mbyihorera nzaderanga muntu oya byihorere wiza ubwo se mu mutwe nti hahani ntabwo ushobora kumenya rimwe cyangwa kabiri eh kareka byarara byarajaguye nanjye ntabwo komera nka cyagihe rero uragaseka nseke yakabari yo video ya mbere nari ngufite kuri uyu munsi video ya kabiri akabari yayaka aho yagize ati bamuseramuye nta kinyana gice kirimo Kano gapira ni Trump wakanyirije from United States of America Washington yari Yakaba gusiramwe nta kinya baguteye nta kinya bakuruseho gacoma naburuzi minsi 3 ariko cyoje nonse urasiramwe ugize ubwo ugize ubwo ubwo ari n'ubiteganya ngura kati anyereke kabanda yawe nanye nkore kiyange tu akugira ngewe nzaje mu ndaya 28 Iyo ni akabarayo ngayo yayaka aho bari bamubajije niba baramusiramuye nta kinya. Video ya gatatu rero ngufitiye kuri uyu munsi akaba ari umu pasteli wari uri kubwiriza nawe urebera uko yabikoze. Ngiye kubona mbona umusore utagira ubwenge ngo ari make bake bakunze amaraya. Kuri ndaya wa musore we ngo yari ameze nk'ikimaswa kijyanwe mu ibagi. Cyagi uza gukomanga ngo wambaye agaturu yaguturwa mu ijuru we uri guturwa guturu gute we iyo akaba ari video ya gatatu nari ngufitiye kuri uyu munsi video ya kane nari ngufitiye kuri uyu munsi rero akaba ari y'umukecuru babajije igishushanyo kiri mu bendera ry'u Rwanda nawe nyumvira uko yasubije igishushanyo kiri mu ibendera ry'u Rwanda ni iki ni ingagi kubera iki kubera ko ingagi arizo zigize zikikiza u Rwanda zikikije urwanda nazereka ni zacu nazo zigize mu bukikije igihugu mu bukikije ni ubukungu bw'igihugu video ya gatanu ufitiye kuri uyu munsi akaba ari umukobwa wagiye utungurana agatungura abantu benshi bibaza niba ikigo yavuga ari icyanyacyo koko uranyumva neza ndunyorosore ndunza kurize Uruwo kwirirwa ungora kora undunurira go maso gawe. Mama wanje ari ngwano zawe azi. Hari ni ngoko ndanurusoni. Izo ngumizo mu mugi zirirwaga zinje inyuma zizambona. Iyo akaba ari video ya gatanu twa tugufite kuri uyu munsi. Video ya gatandatu ni yaba abantu bari bagiye gushingura bakarwanira mu muhango wo gushingura. Ya komando sa u Uye nariyo. Ese kwese nariyo. Ngao. Nariyo sa habirayimu. Ngao. Video ya munane rero ngufitiye kuri uyu munsi ni iyi mukobwa wari uri kurwana n'uyu muhungu ndebera uko yamugenje nawe. Video ya cyenda ngufitiye kuri uyu munsi ni yaba bana bari barimo kwikurura ahantu ku gasozi ndebera nawe uko bari barimo barabigenza. Ajda! Wait.
nyuma ngufitiye kuri uyu munsi niyo umugabo waruryamanye n'umukobwa izakabarizo video nari ngufitiye kuri uyu munsi video 10 zacicikanye ku mbuga nkoranyambaga zigasetsa abantu benshi reka ngushimire cyane wowe twabanye mu kiganiro umwenyura show cy'uyu munsi ikiganiro nakagaruka ku bantu batarakora subscribe kuri iyi channel ya Teremotanye Rwanda mushobora kuyikora mu manutsa si video mukare abantu batukura ndetse subscribe mukakanda ibyo bizajya bafasha kubona ibiganiro byacu byose biboroheye cyane ikiganiro nakagaruka ciao ciao.